Arikubwira narangije. Narangije. Uriya urabona kano kanya tuvugana nari ndi koga nyine kugira ndebe niba namanza nari ibikoresho byo gutekamo. Watetse? Ngiye guteka, ntabwo kubibona ko ngiye gutekamo. Watetse? Dore ubu nari maze guteka impuza ibirayi, hasigaye umuceri, n'ubu usigaye guteka ibishyimbo. Gerageza. Gerageza isuku. Agasuku ko wasubize se? Urakaraba, amazi arahari. Amazi iyo no ngomba no mbundi no kubanza nanakaraba, noneho kugira nyine maze ngira ibyo ndeba muno niko ndabona kubibona rwose biri. Byaba biri ibyo turaza guteka nyine, ko ibindi byo turaza gusoza rero turi guteka. Nahishije umuceri n'ibirayi nyine, urabizi ko ndabipfa nyine. Yitwa imfura z'isamake hejuru. Samaki ntacyo bitwaye, ndaza twaziteka. Okay, telefone yawe iri? Telefone ndayifite. Okay, ndagushyira amafaranga kuri telefone. Ntaribi kimwemererwa. Sawa rwose, murakoze. Ubwo nta nubwo turaza kugaho. Amakuru se? Ni meza. Ndi kubona no mu byikoni. Ndi mu byikoni. None se Warushe gukora iki se none? Numvise uri kuvugana na boss wawe. Ndi kuvugana na boss yose, uje kumara iki hose? Subizi ko suzi ko ngira cyo kureba mabuja nyine. Mabuja se? Aho se ujya ugabanya. Izabaye iki? Uzi ko boss buriya ishobora kukwicara mu kanya buriya tuvugana. Byaragutinze. Uzi ko uri kubona boss wawe? Boss wawe. Uretse mubwire, sibyo? Aho umuntu wamakaye. Ubu cyangwa uwo ni boss. Halo. Ndi kujyayo. Komeza nta biriya mani yarwo nawe. None se buriya se? Nyine byo wamujyamo nyine nyuma amabuye mana. Bisa kukubwira ngo Asa mbwira ngo amanuke hirya ngari ko nshaka kubera nyine dore za staff ziba twasabye muri roza ya kamera tuzi ko nyine mfite Kara Pictures Comedy. Nyine ko twacuruje kamera muri Uganda, batatubwira ko tuzajya muri Amerika. Hano muri Amerika rero wa mupapa witwa Prince nyine, Prince wundi. Prince ndamuzi, wawe ndi w'inshuti yanjye. Wundi wakunda. Ndamuzi. Asababwira ati rero ngende njye kumureba ngageze ngo niba ageze amugisize umupaka wamubwiye, ariko abandi kwibuka neza, ariko arambwira ati yayoherereje umuntu ageze hano i Kigali. Ubu size ngiye kugenda mfate bisi hariya mu Rugerero, sibwo ndategera. Ese uragenda utariye? Vuga ko nari maze kwishyura. Ikibazo urabizi gira club ndayikunda, sibyo? Kandi urabizi narwanye ibintu byinshi kenshi kenshi na kenshi, nsaba abantu gukora subscribe, bakore na share. Ariko rero- Reka tujye kuzana iriya kamera, sibyo? Wenda turaza kubonana mu kanya, akumbwirire rya mpamvu ugiye kuza mu kanya, sibyo? Mani witonde sasa, uraza gahoro gahoro, uzasura amaso kuvange. Nta kibazo, njyewe. Reba buriya nawe. Reka nte mfate. Wanasanga buriya najyanye. Arajyamo se aho umuntu abanza yacu? Ariko wanakwinjira. Ahubwo nanjye ziriya nshuti, ahubwo nanjye ndashakisha uburyo nabwira ziriya nshuti zikajya zirakanda kurusha za komedi. Iki reba rero hano rero ni boss nyine, dore boss yagiye, asigaye yarasize undi mu boss kuhagira zina ndi muzi. Reba aha hano, ubona hano niwe asigaye yaransize, aho nsigaye ndara. Ahantu hose. Yambaye icyumba cyo kugenda araramo. Ibi bintu zikora biboneka mu bazungu. Dore dore kubitera ayandi mazi ari mu nzu yanjye. Ayo ni amazi. Bucya buriya ndi koga. Gafunge ry'ubwangirije ni tekinoloji. None ari mu kano kabati sa rukazi ayesh iri iwacu kaba kayumba. Keretse wa muboshi nawe nakutumaho wa muboshi wa hepfo. Papa, noneho ndo uyu muntu nakize. Kwaja fomu. Dore papa, uno mubosi ukuntu yankunze, yarambwiye ati ngo ufate mu Rwanda fomu uzaza urarara. Ujamaga hariya? Hano niho njye njyama. Uzi ko twe twajamaga ku bishuguri? Ubu twari twajyama ku ishuri si none njye nsigaye ko buriya hano turaza kurarana buriya. Ndarara kuri iriya karito, kuri iriya Rwanda fomu. Ira ni Rwanda fomu, ira ni Ashe wawe mwana ibeshaho. Ni wose do. Igitaraje cyose kirahindukaga. Iyi kino gitara kirahinduka, ngihindura urebe se. Gihindura turebe. Ubona. Genda nawe ujye gukanda wenda. Ndindasha. Oya, ntabwo urashya. Iri guhinduka. Rero uri kubona ko habaye umweru.